Ndabizi. Okay, urabizi ko ibyo ushaka utabishoboye. Ibiki Ibyo nashoboye kuba turabivuga. umugore ni ibiki nashoboye mu rugo Chérie, rwanjye? urabizi ko udashobora kumpa umwana. So icyo nshaka kuri uyu murumuna wawe ni uko ari umwana. So, wait, Ujya Sisi, kubishakira wait. hanze, so kugira ngo ujye kubishakira kuri murumuna Ushatse wawe. kuvuga ngo ntabwo unkunda, unshakaho umwana gusa? Okay, burya umuntu wemera kubyarana nawe si uko aba akwanga. Ese ubundi wowe Kenta, urimo uravuga ngo ntabwo ukunda, bivuze ngo nawe uramukunda? Ariko se ufite Usigaye ikihe ukunda kibazo? umugabo wanjye? Ntabwo nakubwiye ikibazo aho kiri. Icyo nshaka ni uko aduha umwana, ni murumuna wawe. Noneho murumuna wanjye yabaye business kuri wowe, ugiye kumukoresha inyungu ze kugira ngo Ko ubone umwana. Ko ntagiye hirya no hino, ko nifashe singiye hirya no hino. Ubwo se usanze atabyara, ko turi umuryango, usanze umuryango wacu Bivuze ngo wambeshya urukundo, unshakaho umwana, ukagumana na sister. Ese ubundi Ariko wamubera kugumana na akagoryi? sister wawe. Urabona umugabo arubatse, afite umugore, ubwo uri kumva azakumarisha? Ariko iyo uvuga umugore, uba uvuga umugore we. None ndi igiki Umugore nyabaki? muri runo rugo? Umugore utabyara, umugore nyabaki? Wicara ukavuga n'umugore, mwumva umugore uri Ubwo se ahubwo ko unyuranyije na murumuna wanjye, Umuryango already urawutandukanyije. Uteranyije nk'iki se? Iyo ujya mu bandi ko abakobwa hanze buzuye. Chérie, ndashaka unyumve neza. Ntabwo ari uko nkwanze, icyo nabikoreye ni uko nashakaga umwana. Ibyo ngibyo njye nawe byo ndumva tugenda. Ushaka iki? Nshaka umwana. Ugiye kumushaka kuri nde? Kuri murumuna wawe. Urajya mushake hehe hano? Ah. Umva, jya kuri WhatsApp urebe akantu gato ngiye kukoherereza. Njye kuri WhatsApp se? Ubu ibyo twavugaga birarangiye? Ushobora gusanga ibisubizo byose urimo uribaza ariho bikubiyemo. Gushaka umwana. Gusa umugabo, ariko kuko mani, ubwo nawe waraje uriparika hano, musize mu rugo, aho kugira ngo usigare ku rugo urimo uraryamana n'umugabo wanjye. Ariko ugira ubwenge? Uvuze Cyangwa unyuzemo urushyi? Oya, ibintu wohereje ni ibiki? Ko mbona udidimanga se, ntabwo uzi kuvuga? Oya, ntabwo ubyumva. Byumve rero, koresha amaso n'ubwenge ubyumve. Bishoboka bite se ahubwo? Bishoboka bite tutabizi? None ubonye ko bidashoboka. Cyangwa sha uzanye ya mitwe yawe, ukaba ushatse guhimba ibintu kugira ngo unyemeze. Ko ndeba urimo urareba gutyo se, wowe ntabwo uzi kureba neza? Umva ke, mwindukire rimwe, inzira yakuzanye urayizi. Kutikiriza, inzira yakuzanye urayibuka. Mpindukire rimwe, ubu ujya mu cyumba gufata ibikapu byawe, umvira mu rugo. Ni iki gituma umubwira nabi koko? Iki gituma umubwira nabi? Yakoze irihe kosa? Ndimo ndavugana nawe, ntabwo urimo uranyumva, kandi ushaka ngo unyuzemo urushyi. Ariko uramunyuzamo urushyi umubaza iki, hejuru y'amafuti yawe yo kumfata ukambeshya nkamara igihe kingana gutya? Yego. Mfite amakuru Umugabo y'igihugu. w'ibigango ubonye ijambo. Ndakubeshya ngo bimarire iki? Hope, ndakubwiza ukuri ko ibyo bintu bitanejeje habe na gato. Ukifata ukambeshya, nkicara nzi ngo ni wowe utabyara. Ahubwo mba nkubwire, tutajya mu magambo menshi, nta mwanya nyigufitiye, kuko n'ubundi already wavuze ko ndi umugore w'ikigarashi, ntacyo maze. Nanjye rero sinaguma kubana n'umugabo utabyara. Ngo iki? Narakwihanganiye bishoboka, ariko unyeretse ko ndi umwanda kuri wowe. Ariko Hope, ibintu uri kuvuga uba wabitekerejeho cyangwa biba bikugwiririye? Muri make noneho uri kubona nuzuye, ndi kuvuga ibintu ntabwo Ni urabona gute se? Nasinze. Ahubwo ni gute uvuga ibintu nk'ibyo? Urumva nta soni? Hope, jya umenya ko ndi umugabo wawe. Umugabo, Ariko uzi ko ushishwa nabi? Ubu noneho ubonye ko ndi umugore wawe. Umva, nanjye sinakemera kubana n'umugabo utabyara. Ugende ushaka abandi bakobwa bose hanze bazifuza kwikorera ibyo bibazo byawe. Nanjye ngiye gushaka abagabo bazabona ko ndi umugore ufite agaciro Hope, mu rugo. wanyumvise ukanyumva. Never and ever. Hope, kuki ukora Sigarana ibintu nk'ibyo? umuruho wawe, njye sinakomeza kuba mu miruho. Wanyeretse ko uri inshuti ya nyayo, ntabwo namenyera. Ariko urabizi ko kuva na kera nagukunda. Numva byararangiye, ari ibintu biri aho ngaho wenda, ariko aha nta n'ikindi binatwaye. Erega umuntu ukunda, kuba warashatse ntabwo byambuza kugukunda. Wenda nasiba kurengera, ariko ntabwo bibujije ko icyari kiri mu mutima wanjye hari aho cyagiye. Rero umuntu ukunda iteka uramuhangayikira. Niyo mpamvu nakoze ibishoboka byose kugira ngo ubone ko uriya mugore wawe nta uri kwibeshya cyane. Ariko n'ubundi ntarirarenga, kuko ibintu natangiye kunkorera kandi biriya bintu byanengeye cyane. N'ubundi ntarirarenga, ntekereza ngo nawe wenda ntabwo nahita mbivugaho ibintu byinshi, ariko n'ubundi ntarirarenga, kuko n'ubundi biragaragara ko ariwo muntu w'imitayeho, undebera ubuzima bwa buri munsi. Ntari yarenga, wabivuga mu buryo Ntarirarenga. bweruye nkabyumva. Kuvuga twakunda. Uko Are you serious? Nyuma yuko mbonye iriya video, by the way, numvise nakunda. Ariko ndi kurota, wowe se wemera gukunda ngira kenta? Yeah. Sure? Birakunda, kuko nyine ndumva narabaye disappointed. Yeah. Birakunda. Nanjye ndishimye, kandi ni igikorwa gikomeye wakoze buriya nyine cyatumye nyine nanjye ndavuga se nabitewe ya. So nzakora iki byibura kugira ngo ubone ko nishimye cyangwa ngo ushimye? Ntabwo niyumvisha ku buryo wakwemera kunkunda. Nta bidasanzwe, numva nta bidasanzwe, kubera ko n'ubundi na thank you. Nta bidasanzwe, kubera ko n'ubundi ibyo wakoze birivugira. Ntabwo ari ngombwa ko umuntu yirirwa ajya mu bintu byinshi cyangwa iki. Ntabwo usuze ikintu cyane ubwo rero boro mind byarantunguye. Ntabwo nari nzi ko umugore wanjye yanshitinga bigeze hariya, aragashinze bigeze hariya kweli. Ukuntu mba nzi ko rero mbitekereje, mba numva ntazi ukuntu mpise mpinduka. Erega Hope ni dayimoni. Umwana yarampindukanye, ndavuga ati cyaze iyi minsi nayo ni sinzi ukuntu bimeze kabisa, ahubwo hari Reba ukuntu nta kintu uba utamukoreye. Bakabimenya se shaka, aribyo ibintu biba binababaje. Ahubwo hari agasurprise nari mfite. Baraniki none. Uretse Yeah. Ibaze ko nashaka no kuyumva bambwira. Are you ready? Yeah. Are you ready? Mbwira ahubwo ukuntu ndi kumva. Baby, can you enter? Kandi mpari? Hari, enter, babe. Come. Wese urakora iki hano? Ahubwo icyo kibazo wakakibajije ari wowe ukora iki hano? Oya, nshaka kumenya uje kumara iki hano. Are you serious? Ukora ahubwo wowe iki hano? Kenta, njye ntabwo nari nzi ko umeze gutya. Ntabwo nari nzi ko nyine Babe. Reba Oh. hano, reba. Ibyo arimo arakubwira. Uyu nguyu ni my husband. Mike, ngo you are what? Ntugutuze neza ubanze uzumve. Hey, hejuru y'uburaya n'ubushinzi bwawe se uje Baby, hano ngo bigende ushobora bite? kuba wamunsobanurira akashobora kuba yakumva ko ndabona afite amashaka. Ese ubundi ubwiwe n'iki ko nari nje hano? Mbwiwe n'iki se ubwo wowe gute uza kureba umugabo wanjye? Uyu nta Nanjye kureba umugabo wanjye ahantu. Buriya hari ikintu mutazi. Abantu b'iyi minsi muba mwumva ko ubwenge bwose ari mwe mubufite, ibintu byose muba mubikontororera. No, Baby, what's wrong? There is a wrong there, Relax, huh? baby, wikita chéri wanjye. Yeah. I'm not your lover. Ubu wumvaga nyine wa Ibintu byose turabizi ukuntu wabikoze. No, mwumve, mwumve, mwumve. Nyine yaranye n'umugabo wanjye ngo ngumaye pasida. Ako sinago. Ese ubundi ko yari uko yaciye kuri cousin wanjye, ubwo yaza kuba ari nka bro wanjye mu maraso, byari kugenda gute? Mucaho gute se? Kugira ngo atazi. Ibyo nagombaga gukora. Kuza gukundana n'umugabo wanjye ngo urimo uramukoresheje. Ntabwo nari nzi kubateranya, ahubwo ni ingeso yawe yakunaniye. Reba hano mubwire, chéri wanjye, ntabwo nasekera ko wowe cyangwa inshuti yanjye, best friend wanjye, uzi buri kimwe cyanjye cyose, ari we watekereza kunsangira, ukambera isi nyinshi bigeze kuri runo rwego. Urabizi. Bigenze bite? Reka nkubwire, ubutaha wenda ndakubwiye n'abantu beza, ubutaha ushobora kuzahura n'umuntu. Ahubwo ntabwo ari n'abantu beza, uhuye n'urugo rukomeye, chéri. Urugo Warakaye. rwanjye na Kavin rurakomeye, Imana rero rubyasinze urimo urumva. Niba utaha ujya kugenda usenya, umaze gusenya. Ahubwo Nicyo wampamagariye? wubaka urwawe. Nicyo wampamagariye hano? Kugira ngo umenye ukuri unisubireho n'ubutaha, kugira ngo agiye kugira inama. Twigendere. Anyway, naribagirwa, njye na chéri wanjye, chéri wanjye yabonye viza yanjye, tugiye kujya muri Canada n'umwana wacu. Sigara wenjoyinga. Ariko basi oya, twabiganiraho. Uyu munsi twaganira ku munsi ubutaha, urumva, n'ubutaha. Ni ukuri twabivugana. N'ubutaha ntuzongere. Ibi ni ibiki?